Gushaka Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ugiye gushaka mu bakafiri kubera iki? Kubera iki uterwa Eh, le monde part en couille. N'umwana yisigaranye muzima. J'ai du mal à imaginer ce genre. Ukuntu wowe uneretera umwana, nta n'isoni, uneretera umwana gute? Kubita no kwibyariye, ntabwo ngiye mbyara indaya. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubu nsigaye mbura n'icyo mvuga, ndajya kuvuga nkabura icyo mvuga hejuru yawe, hejuru yawe. Ubwo wansobanura gute uriya mugore musigaye muba muri gupfa iki cya buri kanya, buri kanya, buri kanya, ku buryo nifata nkaza nkasanga muri gutongana, umuriro watse, eh? Muri gupfa iki? Shese, we wazanye umugore ugira ubwibone se? Umugore wawe arasuzugura, ntago anyubaha, nta nubwo azi ko ari njye mugore mukuru. Ako kanakumva ese agusuzugura gute? Cyangwa sha nuko ubona muryama mu cyumba kimwe. Njye nabikoze birambisha kugira ngo ntazagira uwo ntera ishyari, kugira ngo ninjya mva kuri umwe njye na hariya, kugira ngo mutazavamo muzana ibintu by'amatiku. Eh? Ntabwo ubu ngubu. Ikintu mpfa nawe she, aratoranya, kandi urabizi duha amafaranga make, 2000 duha abashaka kurya ifiriti. Mushaka njye arya mbaha 10,000? Amakaroni. Nyine mushaka njye mbaha 10,000? Mukora hehe ko mubyukira aha ngaha? Mukora hehe? Ntabwo nagushakiye akazi ngo ujye wirirwa uzengurukana agataro, ntabwo wabyanze? Ntabwo nabikora. Ntabwo wabikora rwose. Emera rero ujye ufata 2000, hanyuma iyo ufashe bibiri bigenda gute? Genda umubwire nyine wumve ko ari 2000, arya ibyo turiye. Ese nta arya iki se? Ibyo arya ntabwo nza nkasanga mwicaye mwese muri kurya. Arashaka kurya ifiriti, 2000 bagura amavuta, ukagura ibirayi, ukagura n'ayo makaroni aba ashaka. Ah, genda umubwire. Ikiro cy'ibirayi cy'amafaranga 500, ikiro mujye mugura ibirayi bya 500, icyatanu mugihaye ku ruhande mutekerereze umugore wanjye. Sinshaka kuzabona ariya mabuno. Ubundi uriya mwana wawe asigaye yarananiye. Uriya mwana wawe niwe muntu mbona undambiye. Umva, ndashaka kumwirukana mu rugo rwanjye, ndashaka kumwirukana mu rugo rwanjye, kuko ntabwo ibintu njye nazabivamo. Uri kunsuzuguza umwana, noneho umwana usigaye ubyuka nta kwitandira, iyo agiye ahantu nta kwitandira. Uru rugo ni urwa bebe. Ntabwo bufite. Si wowe se byose ubitera utamwitaho? Wagiye umwereka ko nawe ari umwana. Ubwo walandika. Uba wigendeye ugahuga, ukigira kuri uriya mugore n'umukobwa we, twebwe wumva tutagushaka, tutagukeneye. Nyine kuva waramusize nawe yaragiye. Gira umwigishe nawe amenye iby'idini. Naramutaye nyagutakara mu musarani, njye naramutaye. Noneho kumuta nibyo bituma yifata kuriya. Namutaye, ubundi ntabwo tuba turi kumwe muri iyi nzu. Uriya mugore buriya nagiye kumuzana mukunze, nta nubwo mgiye mushaka umunyangisha ngo mbyemere. Ahubwo mwese ikintu nahita mbakorera, nahita mbirukana mu rugo rwanjye. Ubundi runo rugo mwaje murunsangamo, ariko nemerewe gushakiramo umuntu nshaka, uri kumva? Mwebwe ntabwo mwanzanira itegeko kano kanya. Genda uzane uriya mwana hano, genda uhite umuzana hano, nsobanurire ukuntu yigeze ikirani. Njyewe ndi nambuka mu muhanda, rwa rucucu runsuzuguze, runsuzuguze, nta n'isoni. Kizane hano vuba, kizane hano. Kamusha. Ubona nta n'isoni, nta n'isoni. Njyewe abagore munsuzugure, munsuzugure, nta n'isoni mu mufite kano kanya. Urumva, uyu munsi ndabiyereka, ndabiyereka, nta mikino mfite. Njyewe nazanye umugore mukunze, none mama ashaka kuzana ibintu by'imikino. Ha! Ha! Inturumbutsi nk'iyi ngiyi y'intumbi iteye agapfa nabi kanya kwirirwa mu makigo iki cyana. Ariko uyu mwana ntabwo ari uwanjye, ni ukuri kw'Imana barantuburiye. Ako narakubwiye ujya kuzana kino cyana gikuye kwa muganga, nakubwiye ngo ucunge neza abaganga bataza kuguhindura bakaguha icyana kitari icyanyu. Uyu ntabwo ari amaraso yanjye, kuko ntabwo wambwira umuntu ngo wiriwe papa, ariko urwana neza neza uranze ugiye kwigira umwadeperi. Hano turi abayisilamu twebwe, uri kumva? Niba udashoboye kuba umuyisilamu, jya kwa nyogokuru wawe nabwo ubyara nyoko, uri kumva neza? Njye ntuzajye iwacu kuko nabo ni abayisilamu. Uracyumva iki cyane itu? Ni wowe mba ndi gushinja bino byose. Nibaza ukuntu unsuzuguza uru rwana. Rebera nk'urusatsi afite, reba uru rusatsi. Mwabuze amafaranga yo kwiyogoshesha, mbakubita inoti ya 200 ya buri munsi yo guhaha. Ubu mwabuze kujya mucomoraho 100 100 mukabika kugira ngo kibone uko cyogoshesha. Reba urusatsi rwabaye umutuku. Wowe wabuze amafaranga. Ariko shewe, urinda uvuga ngo umwana yarakunaniye, si wowe utamwitaho. Ubu amafaranga 500 ugiye uyamuha ntiyajya yogosha iki gisatsi, warangiza ngo umwana yarakunaniye kandi ari wowe utamwitaho. Gusa uriya mugore wawe agera kutuvuna, warangiza ngo ibiki? Amafaranga arya n'ayo turya, ego, 2000 ntabwo byavamo no kwiyogoshesha ku mwana da. Ugire wongere iposho cyangwa umukure muri uru rugo. Ntabwo tumushaka, ntabwo tumushaka, aratuvuna cyane. Pururupu, amagambo yonyine, amagambo yonyine ni ukuvuga mbese ubwo ubwo uranyemeje aziyogosheshe cyangwa byihorere icyo. Ariko uyu mwana amaze no gukura kandi nabonye yarijyanye no mu ngeso mbi. Umwohereze kwa nyirakuru ubu kano kanya. Ariko ntacyo, mwebwe musigare ahangaha. Uri kumva hari ibyo ngiyemo. Uriya mugore numvishe mutangiye gushyira mu kanwa kanyu, ndongera kumva hari umuntu uzanye ngo he avuga, nzamusatura umutwe mpite nigemura bajye kumfunga. Umva. She, aho kugira umwana wanjye ave muri uru rugo, wajyana ziriya nyaba zawe. Umwana wanjye ave muri uru rugo, barahadusanze. Jyana umugore wawe n'uriya mwana, ntabwo tubashaka. Umva nkubwire, tugiye ku muhanda nsange byahiye. No no no, nze nsanga bitarashye, ndahita mbiyereka mwese. Ndashaka ubu kereka ubu wagutwika nkabanza Ntwikira umwana. nkagucomekamo umuriro njye wangegera we. Oya. Iyi ngegera nkabanza Ngegera umwana. nkayitumura, nkayikubita muri uru rusatsi wa mahero tu ta. Ubu mbyaye nabi koko. Njye mpura na bakuru banjye baba bambwira ko babyaye neza, bafite abana bitonda hejuru y'igicucu nk'iki ngiki. Njyewe nabyaye nkaba nararumbije maheri ingegera mbese ire ngaruka zange kitari aho ngaho. Kado kwa mabishiko. Ngwino hano. God have Kigore ngore. mercy upon us. Igicucu nacyo ndacyamagara kigize cyori mu rugo rwanjye. Ukuntu uba witwara, nzanira akabido nijye gutabaza gicucu. Agaki? Nzanira akajerekani iki gicucu na. Ya boss, akajerekani niko ukoresha? Wambe siri nkubwi, nzanira akajerekani kumanditwe. Ibi bitangiye kumfungana umutwe. Gishaka nacyo nzagisatura kizajya gutaha narakimanyaguye nk'uyu mugore utangiye kunyikwegaho. Kato! Ngwino hano! Tebuka wirukanka! Tebuka! Tebuka hano, tebuka hano! Rabe boss. Mbwira uriya mugore aze hano. Mubwire. Wa wundi wa kabiri se? Umutoya? Mubwire aze hano. Mubwire tebuke. Mwatebutse mwangegera. Salamu. Wa mudada arimo se? Uwuhe? Umukobwa wa Haji wa wundi ufite imisatsi minini cyane. Wagihungu we, kandi sinzi ahantu uteye uva. Ushaka kuzankoraho. Hajati, Hajati. Mabuja, mabuja, ngwino urebe, ngwino urebe. Mva wa gipeti, hafuta neza abantu, ariko ngenda aza kwirebera icyana, wowe ukazana ibintu nkeja ngo ngwino urebe. Arareba urebe iki wa gicucu? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. Nta magambo menshi nkeneye. Nshaka kukubaza, waje gukora iki hano? Ni iki kintu kiba kikuzanye mu rugo rwanjye, wifata ukaza uje gutezamo akajagari buri gihe? Ninde wakuzanye aha ngaha? Uyu muhungu rero naje kureba. Urongera kwivugisha useka, ndagukindagura wangegera. Ndakubaza wowe ngo ninde wakuzanye? N'uyu nguyu wampamagaye, yaguhamagaye mu rugo rwanjye, wamuhamagaye mu rugo rwanjye wangegera. Yaje gusambanya umugore wawe. Uyu nguyu- Umwana wawe. Uyu Haji. nguyu urata ndamuzi, ntabwo tuziranye. Turazi. Ni ubwa mbere musanze aha. Usanze uze mu rugo rwanjye. Haji. Ni ubwa mbere. Shehe yarambwiye ngo nze nkurebe. Iki ntitwahuye. Iki Utambwiye ngiki twahuye. Utambwiye ikintu bari bagutumye, ni iki kintu wari uje kundebera? Mumbarize. Ta, ni iki? Igihe twahuraga Nanze kuri table. kubavundira kuko nabonaga uri kumwe na madamu, nanga kuvuga. Madamu se Kwitegereza yakubuza hariya. kuvuga? Madamu yatuma utavuga? Se wa mugore, wambabare kuko nakabwira ibyo Haji bari bantumye. Umva. Bagutumye iki? Mbwire, bagutumye iki? Uze kundarurira abana. Ase, urabona njyewe nararura abana bawe? Urabona tungana? Hamagara uriya mukobwa. Mbese rimwe si kabiri. Hamagara uriya mukobwa zano mbese. Haji. Urambwira wowe n'umwana wanjye ikintu mupangana kugeza wowe ucunga ngiye ugahita tayari mu rugo rwanjye. Ni urw'umupfakazi mbese, yego ni urugo. Umva. Naze hano ndabakubitana ibyo bintu mwihaye by'udukungu. Umva, ubakubita wanoze. Wa mukobwa nawe yigize umushinzi, sinzi ibintu asigaye yarigize muri iyi minsi. Ubona umuntu asigaye yambara. Ko wagicucuriye wowe. God have mercy upon us. Mbese uzi urebe ukuntu asigaye yambara, ukuntu bungana. Nyina ndabimubwira akanga Gukindagura. kumva. We shera. Ariko wambabare ko busi Haji bari bamuntumye, ariko reka banze tuvugane ariko. Tuvugana iki? Yavuze ngo icara hano, aza n'ubugoro. Washyizemo imiyaga koko, washyizemo imiyaga. Icare, icare, ngo yabaye umugabo wawe. Umbwire ukuntu, umbwire ukuntu yifata akagushaka. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ujya gushaka mu bakafiri kubera iki? Daïla. Kubera iki uterwa Eh, le monde part en couille. N'umwana yisigaranye muzima. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de. Ukuntu wowe uneretera umwana, nta n'isoni? Uneretera umwana gute? Kubita no kwibyariye, ntabwo ngiye mbyara indaya. Haji. Ndahira. We, ceceka. Erega Haji, nawe wabyaye abana beza cyane. Ikibazo ni uko bazantera icyuma nzira imbeshu zawe. God have mercy upon us. aujourd'hui? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. God have mercy upon us.